Amazina yawe n'aho utuye? Nitwa Simpunga Callixte, ntuye mu mudugudu wa Kabirizi. Inde? Simpunga Callixte. Ndagira ngo tubwire ziriya nzoga z'inkorano zituje ubuziranenge byari bimaze kugera ku ruhe rwego, muzehe? Rurerure, runini rwose, rurenze. Gute nyine? Tubwire. Oya, buriya urubyiruko, wenda twe turashaje, ariko urubyiruko rwari rurangiye rwose. Gute? Sobanura. Urubyiruko, uwo mwana w'umuhungu wabonaga akaza akagura na mugenzi we, mu kanya mugahura ari muzima, mu kanya mugahura yapfuye, ukayoberwa, ugasanga bararwana, baragira gute. Ariko ibyuma nibabice, babice. Aho babinyweraga se wabonaga hameze hati? Siko byari byemewe. Washoboye kukirangura yarakirangura, akakigurisha, bakagenda bakagura. Ntabwo ari ukwita kuvuga ngo kigurirwa muri hoteli cyangwa mu kabari gahenze, ariko nuko nyine aho yakibonaga yarakiguraga. Yego, mubona rero nyuma y'uko biciye byatanze uwuhe musaruro? Umusaruro byatanze, nta basinzi bakiboneka, ntabo, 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 ntabo. Mwabyakiriye muti? Twabyakiriye, njye ku giti cyanjye nabyakiriye neza rwose. Ngaho tubwire kuki nyine wabyakiriye neza. Nabyakiriye neza kuko byatezaga akajagari mu bantu, umutekano mukeya, no mu ngo ugasanga ntibigenda neza kubera ibyuma. Wigeze ukinywaho? Narakinyweye. Aha, tubwire rero, warakinywaga ukamera gute? Urabyumva nyine, narahita agasaranguka, none se nkubeshye? Gute? Sobanura nyine, sobanura. Narakinyweye, narakinywaga, ariko rwose narakiretse. Nyine igihe wabaga wakinyweye byameraga gute mu rugo? Byabaga ari hatari, byabaga njye nta yenda ndibana, ariko byabaga bikomeye. Yego, nawe tubwire amazina yawe. Nitwa Niyongoma Innocent, ntuye i Musave muri Bumbogo. Ikibazo cyabaga gihari, kubyuka nka mu gitondo wajya nko mu murima saa 2, ugasanga abana b'urubyiruko b'imyaka 18, 20, ugasanga basinze mu muhanda, ugasanga akazi kapfuye, kandi amaboko y'abana b'Abanyarwanda niyo dukeneye, twe turashaje, ugasanga harangirika ibintu byinshi. Icya mbere, akazi ntigakorwa, kandi n'ubuzima bwabo ntibugenda neza, ugasanga ni ikibazo. Ariko biriya byuma bicitse rwose pe, abantu bagira umutekano, bakagira n'amahoro. Ubu se ntibiri gucika? Nibyo dushaka, ntibiracika cyane ngo bishyire mu makabari, ariko aho bigeze hari icyizere bitanga ko bishobora kuvamo mu baturage Abakibifite kubera iki bakibifite? Bimeze bite aho mu bigera? Abakibifite ni ya myumvire, hari nk'aba bari barabiranguye bakagenda bakabihisha nko mu.